Murakoze, nitwa Mukankuranga Anatari. Indi myirondoro murayisanga kuri WhatsApp, tubikesha Kagame Paul. Murayisanga kuri WhatsApp imyirondoro irambuye. Umuvugo wanjye rero ntago nawuhanze kubw'ubuhanga bw'abahanzi cyangwa kubw'ubuhanga bw'abahanga, nawuhanze kubera ibyo niboneye. Nabonye Kagame Paul ahagarika jenoside yakorewe Abatutsi, nabonye Kagame Paul acyura impunzi twari turimo dusaba yangwa mu mahanga, nabonye Kagame Paul yigisha abana bose n'abanjye barimo. Icyo kintu cyakoze ku mutima wanjye. Mbwira abana banjye nti rero icyo musabwa ni amanota, amashuri ni aya Kagame Paul. Kandi ikindi, amashuri yanyu muzayiga mu Rwanda, ayanjye anatakaje muzayigira mu Burayi. Ubwo rero aho niho nahereye mvuga nti ibikorwa byiza birivugira, Kagame Paul arashoboye. Nteye intambwe ngira karindwi, nkuba karindwi, 70 inshuro 7, nteruye intango y'amahoro isendereye amashimwe y'Abanyarwanda. Ayo mashimwe afite ishingiro ryo gushima Kagame Paul, intore izirusha intambwe kubera ibyiza yagejeje ku Banyarwanda. Reka tumushimire leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda kuko yahuje Abanyarwanda icuraburindi twari turimo, amacakubiri aciye ibintu u Rwanda rwacu rugeze ku buce birimo gucika. FPR imaze kuhagera yahagaritse jenoside, acyura impunzi mu gihe kigufi, nibwo twicaye mu gacaca ibibazo byacu turabicoca, nibwo yaciye amacakubiri, ubu turaturanye, turatuje, dufite amahoro kandi dufite umutekano. Reka tumushimire demokarasi yatwegereje ubuyobozi ikatwegurira ubushobozi, na demokarasi ubisesuye kuko ubu ntawe uniganwa ijambo. No mu matora ubu twitorera ku mutuzo nta muvunda, abanyamahanga batangara. Abagore natwe tubona ijambo, inzego zose dufite imyanya, kandi nta mugore ugikubitwa. Ya makofe na ya migeri byaracitse simbabeshye. Twarakandamizwaga kera ngo abagore ntabwo tugira ubwenge, ukosa gatoya bakaguhonda bakaguhinda, wagera iwanyu ukabura ijambo, ukabura hose nk'imbwa imennye, kandi disi dufite ubwenge. Umunyarwanda bivuga neza ngo ukurusha urugo akurusha umugore, utabizi azaza asure. Ubu butesi n'uyu muteto mbikesha Kagame Paul wahaye abagore ijambo. Yumvise imvugo ya kera ngo abagore ntacyo bashoboye, ati ntibishoboka, nyampinga mutima w'urugo ubyara abantu ntacyo ashoboye, ndabaha ijambo mbaha agaciro, batinyuke bagana ishuri, nibajijuka ibyo badashobora bizashoboka. Tuva mu bikari tugana ishuri, turajijuka, bwa butindi no kwitinya twabisezereye burundu. Twibera mu mashyirahamwe, tuzi kwikorera imishinga, ibigo by'imari bituri hafi baratuguriza tukayashora mu bucuruzi, tukazunguza ducuruza bonifisi tukayiverisaho kuri konte n'i Dubai, ntituhatinya. Abana bacu bakajya kwiga bafite fizi. Abana bacu nabo bariga, uburezi bwageze kuri bose, ubu 12 ni ubuntu, ndetse n'incuke nazo ziriga. Ubu n'abakecuru n'abasaza baraminuza, za ncuke zo mu mudugudu zagwingijwe n'imirire itanoze neza n'ababyeyi nta kigenda, babonye shisha kibondo n'umushahara bashisha bumva, ubu ni bo ba mbere mu mashuri. Imfashanyigisho ubu mu ishuri ni ifunguro rya saa sita, ibigo bibyubahiriza neza mu gutsindisha bazirayo. Ubu mu midugudu tumeze neza, amazi meza n'amashanyarazi, isuku nyinshi n'iharanga kuko nyakatsi yarahacitse, na nyakatsi ziri ku buriri dusasirane yaraziciye, dusasa neza Rwanda Fomu. No mu mirire tumeze neza, dufite inzungu baduhaye, dufite uturima tw'igikoni, maze iyo mvange ifite iyo shyushyu nidutera kumera neza. Ni nayo mvano y'iyi sura ihora isa neza, n'aya matama n'amatako n'amataye ni ibitese. Tuzakomeza dutete iwacu, ibyo gusaza ntibitureba, niyo byaza bizatinda. Kagame Paul akituyobora never. Abanyarwanda dufite amahoro kandi dufite umutekano, niwo dukesha ubuzima bwiza, hari icyizere cyo kurama. Imvugo y'abajyama ngo nta myaka 100 n'ubundi tuzayirangiza, n'imisago mitiweli turayitanga, poste de santé zituri hafi, abajyanama b'ubuzima urasitara bakakuvura, wakorora bakakuvura. Niki cyatubuza kuramba? Kereka uzatega iyihuse nyamunsi yamusuye nta gisibya, asigere urese tumuherekeze, abazasigara muri ejo heza tubeho neza. N'urupfu rwategeraga kunda rwaratinye kuko rwabuze urwitwazo. Umubyeyi barajya kunda, imbangukiragutabara ikamutwara bakamubyaza, byatinda ikoranabuhanga rikamubyaza, yabura amaraso twa tudege twa dorone tukayazana twihuse, agataha afite uruhinja abyina sambwa atambatamba ashima Imana yaduhaye Kagame Paul. Dore na COVID-19 yaje ihindije mu muhindi higa umuntu, yafashe ingamba ifite imigambi yo kudutsemba, iti mu Burayi ndabuyogoje, u Rwanda ni ruto cyane nindugeramo nzakubura. Kagame Paul turibeshye, urw'amasasu nararutsinze, urw'amagambo nduheza hanze, urwa korona virusi nzarutinya. Ati mugume mu rugo gatoya mwambara udupfukamunwa, atumiza inkingo huti huti badukingira byihuse, ati mubanzirize abashaje kuko ndabizi yabatsemba, inama zabo tukazihomba. Maze COVID-19 iratangira irababera. Ati nukomeza kwisihinga ndaza kwiyubakira inganda, twiguriye n'indege zatumizwaga hanze zikorerwe mu Rwanda, maze mpangane na virusi iyo ari yo yose itinyuka guhangara umuturage wo mu Rwanda. Ati natanga ibyo mfite byose nkarengera umunyarwanda, nawe yatwaye bari batuye bari ku rutonde rw'abagomba gutaha, abasigaye batinye, yaraturengeye umubyeyi twari dushize. Abanyamahanga b'abahanga bava mu bihugu by'ibihangange basimburana kudusura, bagasanga barisanga bagataha batangara bati twasuye u Rwanda, twasanze Kagame Paul uko yubatse u Rwanda ni ukuri ntibisanzwe, n'umugabo udasanzwe. Batumiza inama huti huti, bafata imyanzuro yihuse, bati inama ya Cogamo nibera mu Rwanda izajya gusoza tuhigiye byinshi. Iyo nama ya Cogamo yabereye iwacu natwe turishima. Reka dushime Kagame Paul wagabaye nk'abanyarwanda akabaha inzuri bororeramo, abaha madamu na nayikondo ngo ayo matungo atagira umwuma, umukamo wazo ukaba muke. Aborozi nimwe mbwira mutere ubwatsi bwo kuzihaza, mwongere umukamo wazo kuwugemura nta mbogamizi, kuko yatwemereye umuhanda uva mu Cucu ukagera Kageyo. Mukusanye umukamo wazo, amakusanyirizo ni menshi, muwugemure ku ruganda rutunganya amata y'iwacu Nyagatare, dusagurire amahanga, twinjize amadovize, dukirigite urufaranga, maze ubundi dushishe twumva. Itariki nyayo dore iratinze ngo dutore Kagame Paul, twitorere n'abadepite, ntibadutenguha murabizi, batugerayo bigakunda, iterambere rikaza. Kagame Paul ni ku gipfunsi, abadepite ni ku kirango kiriho intare nyir'ishyamba, irabunda maze igatuza ukagira ngo nta kireba, wayisagarira ikakurigasura, iyo ni intare nyir'ishyamba. Kagame Paul hejuru. Ba bakecuru n'abasaza b'izabukuru nabo bantumye ngo mbabwire, umva muko utubwirire Kagame Paul uti ku izina ry'Imana yo mu ijuru tuzagutwara twese 100%. Watugiriye neza, waturinze kwicwa na kubide, watugiriye neza uduha BUV ituza gusaza nabi. Ubwo mu gitondo ducumaka abantu tujya gutora, tuva gutora ducinya akadi, utubyina intsinzi tunezera dukubita igitwenge. Reka ntatinda nkarondogora ibindi, ubundi ni ubutaha mvuze imyato Kagame Paul twataramana bigatinda, abatabizi bagasobanuza ibyabaye, nkasiga nsobanuye nimureke ndate Kagame Paul kuko tuzi aho yadukuye. Ubundi ni ubutaha, sinataha ntababwiye amazina yanjye. Nitwa Mukankuranga Natalia, intore yo mu ntore za Kayonza, inkomeza mihigo mu iterambere, umukobwa utari umukara, ibihogo bitose by'urubogobogo bizira mukorogo. Asante sana rafiki zangu, asante sana. Mnasema mnaambie Kagame Paul Anatali anakupenda sana. Grand merci pour ton cœur, grand merci pour ton cœur, grand merci pour ton cœur. Thank you, thank you.